Yakurongoye, ntiyakurongoye? Ntabwo yandongoye. Nzamura live, ndumva noneho abantu nashakaga bose batangiye kuza. Zamuka. Ye gustreaminga ndagasi. Uretse gato, Nyabita. Oui. Mwajyanye na John muri Gen Z, mwicaranye, mufatanye n'akaboko muri comedy yose irimo iraba, sibyo? Ibyo ntabwo birenze. Okay, ça va. Twabyumvise. We byemere gusa cyangwa ubihakane. Oh, no, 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 no. Muri Godfather. Gen Z twarajyanye. Ntabwo yigeze abihakana. Twaranicaranye. Yavuze ngo ibyo ntabirenze, kuba nakicarana n'umugabo w'umugore w'umushuti wanjye, tukicara dukorakoranaho, nta birenze birimo. Komeza. Jay, Umubaze. gukorakoranaho ntabyo nakubwiye, utaza kubimbira Nari aha ngaha. nabishyizemo. Urumva? Mufatanya akaboko, uravuga ngo Kra. Oui. Nkomeze sinkomeze? Komeza, komeza. Ijwi se waryumvise? Ntabwo ndi kuryumva, sindi kumumenya. Uyu ni umwe mu bantu wowe ubwawe wivugiye ko wagiye kureba umaze kumubonana na John. Ngo? Watubwiye ujya kureba John ahantu yari yicaye. Wagiye kureba ndi? Hari abashuti banjye. Bande nyine, bande? Hariyo rugamba. Hari harimo basaza ba Eva n'abandi bandi. Uyu rero ni musaza we, bamwita Sirisi. Aha. Ndapfuye. Tunaendelea, tusiendelee? Okay, dukomeze. No, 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 Kra. Urabizi uri umuntu wanjye, sinshaka kukubamba hano. Oya. Tuendelee? Mbamba. Tusiendelee? Ngo bamba. Mbamba. Siri, Siri, rekura bombe, brother. Ntayirekure. Kra. Nakubwiye. Nayirekure, mureke avuge. Siko uri gutuma atavuga. Godfa. Icyo gicucu kiri guhamagara ni cyane. Godfa. Yo. Crash ni umuntu wanjye, bro, ndarekeye. Crash ni umuntu wanjye. Noya, ndarekeye jyewe. Crash ni umwana, ntabwo ibintu aba arimo ababizi. Ariko ibaza umuntu kugira inshuti, ukagira inshuti nka Tony. Oya, ndarekeye, oya. Godfa, genda gake, genda gake kuri Toni, ndagusabye. Ndagusabye. Okay. Yavuyeho. Crash namubajije kare ati se ukomoka mu kahe karere? Oya, ibyo bireke. Buretse gato. Ubu Buretse. ariho kuri call. Sirisi ariho, Sirisi ariho. Okay, ngaho muha ijambo abanza avuge asoze kugira numve. Siri, Siri. Nanjye ureke muvugishe. Godfa, ndaje we, ndaje gato, ndaje gato, hari umuntu umpamagaye we, ndaje gato, bro. Sawa sawa. Kaze nkwereke video kuri WhatsApp. Videwo ubwo zitangiye kuzana mu sharing live. Uri wabonye video? Ko nta majwi arimo? Nta majwi arimo. Amajwi nta nubwo ari ngombwa, urabona ariko ko ari abantu bari kubyina bishimye. Uretse gato, uretse ariko John, genda John, warihaye. Oya, ibyo bireke. Uretse gato, nta n'iyindi. Abantu ariko wababonye? Wababonye? Nababonye. Ubonye mu nduzi. Harimo rwa rukobwa rwatiriye mu ndaya mbaya. Aha. Vani Jessica, Jessica yaramuriye. Oya, Jessica we mukuremo. No, harimo John, nguyu John. Uyu si John? Eh. Iki gikorwa kinini cyane wambaye agapuro k'umutuku. Uwo uriya muntu uri kuguha amakuru rero. Ariko uri kukwandikira biriya bintu, uriya wampaye. Uwo mukobwa. Uretse gato, uyu ni we Tony? Uwo ni we Tony. None uretse gato, Tony. Naho uriya muhungu wundi uri kubona. We Sirisi, uwo wari uri kuri iyo phone. Gasuku, garuka hano, nibwo inkuru itangiye rero. Urukumva? Nibwo. Ubundi niho inkuru itangiye, nibwo inkuru itangiye. Iyi video nayipostinga? Iyi posting nta ribi, kuko nawe ndayiguhaye. Nanjye iyo mbi idapostinga se mba yiguhaye. Deo yafashwe ryari? Uwo munsi baje ahantu nakoreye. Hanyuma ahangaha ko bivuga kuri ijoro aribwo yagutahanye ibyuma akabipakira mu modoka yawe? Ah, noneho nicyo kintu nashakaga kukubwira, nicyo nashakaga tuvugeho. Iyo video ni njye wayibafashe. Uri kumva? Mhm. Noneho nimba uri kubona uburyo bameze, uburyo bishimye, reba uwo Tony uba uri kuguha amakuru ngo yaje kuntangamo pasi, ukuntu bishimanye n'abo bose uri kubabona. Simuvuze uwo bishimanye, uri kumubona wowe. Yaraje kumumamo pase gute? Ni ukuvuga ngo aya masaha uyu munsi niba atari ibanga, muri iyi couple ndabona abakobwa babiri n'abahungu babiri. Cyane, ibyiza wabibonye, icyiza cyawe ureba kure. Uwa John ni uwuhe? Ni chéri wa John hano yari uwuhe? Uwo uri kubona Jessica, we yari yahostinze turakorana. Ni inshuti y'uwo mushiki, I mean ya musaza wa Eva. Oh! Ni inshuti bisanzwe, urumva yari yaje kumusuhuza. Ah, ni inshuti ya Tona, ni Tona, ni Toni, sinzi migo, ni Toni. Noneho we yaje aje kuri table yabo kubasuhuza nk'umuntu wahostinze. Urumva iyo ubonye abantu bawe baje uzi, ujya kubasuhuza, nk'uko nanjye nagiye kubasuhuza. Ni inshuti y'uriya Toni. Hanyuma ubwo gute bari baje kuntangamo pase? Nimba nawe uri kubibona, urabona abantu bari bameze nk'abaje kuntangamo pase. Njye se ndi murana, ndihe, ndi gukora iki se? Oya, None se ninde Godfa, wampa ijambo se cyangwa mbe cecetse? Ufite ijambo? Okay, hari icyo ushaka kubaza? Icyo nshaka kuvuga. Kijyanye n'ikiganiro turimo, ufata ijambo. Ngo baje ngo kumuha pasa nk'iki? Ahubwo se kubera iki ari wowe batekereza mu bantu batangamo pasi? Wowe aya masaha urimo kubaza, wowe wisanze muri iki kiganiro gute? Godfa, mbiziho, byihorera ibyo ngibyo, chéri. Wowe iki? Ntabwo ari wowe ntukishyire imbere nk'amabere y'inkumi. Ntabwo ari wowe Toni bari kuvuga, Ni undi Toni, ntabwo ari wowe. Ariko Godfa. We. Mbizi ko ari undi Toni bari kuvuga, ariko nanjye mbiziho. Godfa. Nanjye niko Yo. mvuze. Wambabariye, uyu mukobwa urumva atasinze mwana, wamukuyeho akigendera bakajya kumurongora. Mukureho ajye kugenda bamurungu birangire atuze mwana. Urumva noneho izi mbuga zamaze guhindura abantu ibirimo arimo, umuntu akaza nta n'ikintu na kimwe afite, nta na idea afite bro, akaza nayo ngo aje gutanga igitekerezo. Ni nka bya bindi njya kubona nkabona umuntu ngo azamuye ngo kuri pano ngo uwitwa ngo Jackie, ngo nawe ngo aza ngo atange ibitekerezo. Urabizi neza ko umuntu ni umurwayi wo mu mutwe, ukamutiza mikorofone. Umva rero, dukomeze je. Yo, umva kra. Oui. Nanditse muri comment, ibyo nanditse muri comment wabibonye? Nabibonye. Nibyo nguhaye inbox wabibonye? Inbox ibyo nabyo. Ntabwo iriya nama ntabwo yari ikwiye, kuko Crash ni umuntu mukuru. Oy, umva Godfa. Urumva njyewe ikintu njya nkorera abashuti banjye, sibyo? Aho kugira ngo ugaragare muri sosiyete nk'injiji, kuko iyo ubeshya bakagenda bakunyomoza ugaragara nk'injiji, sibyo? Ntabwo Crash ari kubeshya. Ntabwo Crash yigeze abeshya, bro. Crash, ibyabayeho, njyewe ni umuntu wanjye, sibyo? Ibyabayeho kuba yarasambanaga na John byabayeho pe, uri kumva? Wumve. Ari Biba hehe wowe kuri Buretse gato, kuba Crash yarasambanaga na John byabayeho pe. Iyo rero aza agira gutya bituma bagenda bamuzanira amaproof menshi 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 menshi. Noneho uzi uwitwa ngo Emi Nyawe? Emi Nyawe afite indi version. Nazamuke. Ntabwo ari Nyawe, uravuga Emi umwe w'ikigoryi? Godfa, ni wowe wise Emi ikigoryi. Emi Nyawe.